amentioning amvugaho akavuga no kumugore we wa pepe kose naho nkubeshye uriya muvandimwe wawe iyo tuvuza abanyibariza mu kazi sorry mukecuru ubuje gukora icyaha ngaha akugiza ateze akugiza tuyu mukecuru arakuvugishije ndabizi ubushaka kumva byinshi ngo abivuge se Emile duha umwanya turimo turaganira mukecuru nzafata umwanya nganire nawe ariko uyu si umwanya wawe reka nkubwire rero wa mukecuru ndabona ukomeje kumenyera ariko uzicuza icyakugaruye muri uru rugo ako se wagiye ureka kubwira mukecuru nabi nose ubwo nibira nibiki ari kwigira nibiki se cyo utabona ni iki ariko ndagira ngo nkubwire ubu ndabizi ufite imigambi mishya uri gucura akigera hano aho twabaga mbere wahise umucururimo ndagira ngo nkumenyeshe ko mukecuru aragira ikindaba noneho kuva yaje hano twimukiye noneho nanjye uzambona utabona aca amarenga ukagira ngo niyageze hano avuga ngo muraho yemwe ubu nawe wari uguca nibwo wakumva ibyo wirirwa wigira ariko muragira ikintu mumukoraho mana yanjye Debora nanjye uraza kubona kamere yanjye ngo wirirwa umena amaraso umurebe wirebe ariko icyo uzicuza cyakugaruye muri uru rugo wowe nawe uzicuza ibyo wakoze byose uri kunyu Debora buretse gato nawe uzicuza mukecuru agira icyaba uzicuza ubu nta mikino ihari ubyumve urawe rengagije ibyo nzi sha urabona ukuntu dukuye muri mood nziza sitwe turi kuganira neza izi ni ingaruka z'icyaha nyine zigenda zigukurikirana na handi wari utangiye kwishima kikituramo gutyo paka igihe uzapfira inama nakugira rero wa mukecuru wasubira hano wari umurebe wirebe fakubona amaze kumenya ko byose bibi byose bigera kuri mukecuru biguturukaho agira icyaba kuva yagera muri uru rugo ageze hano twimukiye shado Debora nanjye urambona uretse ndaza kuganira amasengesho burasenga mu mutima nta kibazo ndibuze kuganira nawe umuvuma kuvuma shaimi nuna byaro zangaye wewe ndibuze kuganira nawe hari n'indi case nshyashya dufitanye kuva yagera muri rugo nabonye ari Emi wakwicunze ndakumenyesha ko mama Mutoni none hagize ikindi kibazo agira shasi ibyo yatangiye gukora wabibonye urabizi ibiki ntabyo uzi yakoze iki sawa ibyo yakora byose ndakumenyesha ko nagira ikindi kintu wangiza ku rugingo rwe Debora amabara yanyu ndayashyira in the whispers of the night truth takes flight mama Mutoni her words like dynamite EMILE shadow moves what's his fight will he run will he strike under the pale moonlight Deborah won but silence scream the tale unraveling not as it seemed secrets burn oh they twist and turn mama Mutoni will the truth return Deborah cried but the winds don't lie shadows of secrets they multiply grandma's hands are fake she sealed a choice she made up and revealed
Deborah saw the scars concealed. No good in them, the truth unpeeled. Grace can rest, your heart's unrest. Mama Mutoni's name, a sacred crest, Emile's right. A dangerous quest, shadows chasing, there's no protest. Secrets burn, oh they twist and turn. Mama Mutoni, will the truth return? Deborah cried, but the winds don't lie. Shadows of secrets, they multiply. Secrets burn. Mama Mutoni, Deborah cried, but the winds don't lie. Shadows of secrets, they multiply. In the whispers of the night, truth takes flight. Mama Mutoni, our words like dynamite. And your shadow moves. What's his fight? Will he run? Will he strike? Under the pale moonlight, Deborah won, a silent scream, a tale unraveling, not as it seems. Secrets burn, oh they twist and turn. Mama Mutoni, will the truth return? Deborah cried, but the winds don't lie. Shadows of secret, they multiply. Grandma's hands, her fate she sealed. A choice she made, her pain revealed. Deborah saw the scars concealed. No good in them, the truth unveiled. Grace can rest, her heart's unrest. Mama Mutoni's name, a sacred crest. Emile's wrath, a dangerous quest. Shadows chasing, there's no protest. Secrets burn, oh they twist and turn. Mama Mutoni, will the truth return?